Ndababaye cyane, ndababaye cyane. Umwuka w'Imana afite agahinda, Umwuka w'Imana afite agahinda, Umwuka w'Imana afite agahinda. Umwuka w'Imana arababaye, Umwuka w'Imana arababaye. Imana Data irababaye, Imana irababaye, irababaye, Imana irababaye. Ibabajwe nuko ipfushije ihagaritse. Imana ibabajwe nuko ipfushije ihagaritse abahanuzi. Imana ibabajwe nuko ipfushije ihagaritse abavugabutumwa. Imana ibabajwe nuko ipfushije ihagaritse abiyitaga abakozi b'Imana. Imana ibabajwe nuko ipfushije ihagaritse abiyitaga ababishopu. Imana ibabajwe nuko ipfushije uruhagaze abiyitaga abera. Mugiye kubona abiyita abahanuzi benshi bandagara, mugiye kubona intumbi nyinshi z'abiyita abahanuzi, mugiye kubona intumbi nyinshi z'abiyitaga abapasitori, mugiye kubona intumbi nyinshi z'abiyitaga abahanuzi, mugiye kubona intumbi nyinshi z'abiyitaga abahanzi, mugiye kubona intumbi nyinshi z'abiyitaga abaririmbyi, mugiye kubona intumbi nyinshi z'abiyitaga abadiyakone, mugiye kubona intumbi nyinshi zikubitirwa ku musozi, mugiye kubona intumbi nyinshi zandagaye hirya no hino. Iyi videwo wakoze ibibero biri hejuru, iyi videwo wakoze urimo urakaraga amabuno, iyi videwo wakoze urimo uravuga iby'amazi n'ibindi ku mbuga nkoranyambaga, mama, urabizi ko hari abagabo benshi bari baragiye bahinduka kubera wowe. Mama, urabizi ko hari abagore bagenzi bawe bari baragiye bumva bashaka agakiza kubera wowe. Mama, urabizi ko hari abakobwa benshi n'abana benshi bakagombye kuba bakureba, bareba igihagararo cyawe, bareba igikuriro ufite, bareba amagambo uvuga bagahinduka. Mama Sandrine, mama Sandrine, mama, reka nkubaze: urabizi ko urimo urakora icyaha gihanirwa n'amategeko y'ijuru? Mama, urabizi ko iyi videwo wakoze, izi videwo urimo urakora, urabizi ko ari videwo zigomba kumara imyaka n'imyaniko ku mbuga nkoranyambaga? Mama, urabizi ko izi ari videwo zigomba kumara ibihe n'ibihe ziri ku mbuga nkoranyambaga? Mu by'ukuri ziri ku mbuga nkoranyambaga. Mama, urabizi ibyo bintu? Mama, urabizi? Reka nkwibarize, mama, reka nkwibarize n'ukuri. Mama, ibi bintu urabizi? Urabizi yuko ubu turimo turavugana wowe ubwawe widekaraye nk'umukozi wa Satani, kabone n'ubwo wiyitirira umukozi w'ijuru? Mama, ni gute umuntu ukorera ijuru aritukisha? Mama, ni gute umuntu ukorera Imana ayitukisha? Mama, ni gute umuntu ukorera izina ry'Uwiteka aritukisha? Mama Sandrine, ndagira ngo nkuvugishe wowe na bagenzi bawe, hatazagira umuntu ungerekera. Ntabwo ari uburyo bwo gupfa mu mubiri. Hatazagira umuntu umbeshyera. Ntabwo ari uburyo bwo gupfa mu mubiri. Hatazagira umuntu umbeshyera. Ntabwo ari uburyo bwo gupfa mu mubiri. Ndavuga, mugiye kubona intumbi nyinshi zipfa mu bugingo, mugiye kubona abasambanyi benshi basohoka mu nsengero, mugiye kubona abasambanyi benshi bigaragaza, mugiye kubona abantu basambanira ku mugaragaro, mugiye kubona abantu bibira ku mugaragaro, mugiye kubona abantu bahemukira ku mugaragaro, mugiye kubona abantu benshi bagaramye ku musozi baraye basambanywa, abandi baraye basambana, mugiye kubona benshi berekezwa mu magereza bazize gutera inda no guterwa inda, mugiye kubona intumbi nyinshi zigiye gufatwa zagiye gusenya ingo z'abandi, mugiye kubona intumbi nyinshi zigiye gufatwa zagiye gukora amahano, zigiye gufatirwa mu bugambanyi, mugiye kubona intumbi nyinshi z'abiyitaga abakozi b'Imana zigiye kwandagara hirya no hino. Imana irababaye cyane, Imana irababaye cyane, Imana irababaye cyane, Imana irababaye cyane, Imana irababaye ku rwego rukomeye cyane. Imana irababaye kandi itewe agahinda n'ibikorwa bibi by'abiyitaga abakozi b'Imana. Izina ry'Imana rirakozwe n'isoni, izina ry'Imana rikozwe n'isoni mu gihugu cy'u Rwanda, izina ry'Imana rikozwe n'isoni mu gihugu cy'u Rwanda, izina ry'Imana riratutswe mu gihugu cy'u Rwanda, izina ry'Imana rikubiswe hasi mu gihugu cy'u Rwanda, izina ry'Imana rirandagajwe mu gihugu cy'u Rwanda, izina ry'Imana rikojejwe isoni mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko ndinginga Imana yampamagaye ngo igaruke ku gihugu cy'u Rwanda. Igaruke ku bitwa abakozi b'Imana. Papa, haracyari bakeya, haracyari bakeya bakubaha. Icya mbere ni amakuru baguteze dayi. Madamu Sandrine, ndashaka kuguha ubutumwa, kandi ubu butumwa nibukugeraho ubwumve kandi ubuhe agaciro. Niko mama, ko waje ku mbuga nkoranyambaga uvuga yuko uri umuhanuzi w'Uwiteka, bikugendekeye bite uyu mwanya? Ko waje kuri izi za YouTube uvuga yuko uri umukozi w'Imana, uvuga ko uri umudamu wababajwe n'uko Pasita Mutesi yagutwariye umugabo, ukaza ariko mu minsi mike ugahita ufatisha ukavuga ati: "Ubu ndi umukozi w'Imana." Wa mudamu we Sandrine, ko mfite amakuru y'uko wagiye ushinga ibyumba by'amasengesho byinshi? Wa mudamu we Sandrine, ko mfite amakuru y'uko wagiye muri Yorodani ukitwa y'uko ubatijwe? Wa mudamu we Sandrine, uyu mwanya ni ibiki bikuyogomoye? Uyu mwanya ni ibiki bikwangije mama? Ni ibiki biguteye kuza kwiyambika imyambaro y'ubumaraya? Ni ibiki biguteye kuza wiyambitse imyambaro y'ubumaraya, uza kwerekana amatako? Mama, ni ibiki biguteye kugira ngo wibagirwe ko wabyaye? Mama, ni ibiki biguteye kugira ngo wibagirwe yuko wagiye muri Yorodani? Mama, ni ibiki biguteye kugira ngo wibagirwe? Ni ibiki bikumazemo uburyohe? Ni ibiki byakumazemo uburyohe nka Barizirayi? Mama, ni ibiki? Sandrine, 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 yewe mama Sandrine, mubyeyi Sandrine, mama, mama, urimo urabiba umwuka mubi. Mama, urimo urakorera Satani ku mugaragaro kandi wari uzi yuko urimo urakorera Imana. Reka nkubwize ukuri mama, reka nkubwize ukuri mama. Mama Sandrine, wowe na bagenzi bawe mufatanije, ibintu murimo murakorera ku mbuga nkoranyambaga, ibintu murimo murakora mwitwikiriye Kirisito, ibintu murimo murakora mwitwikiriye imvugo z'Imana, ibintu murimo murakora mwitwikiriye impano z'Imana, mama Sandrine, ndagira ngo nkubwire ngo urimo urakora icyaha, kabone n'ubwo amategeko y'igihugu cy'u Rwanda ataguhana, kabone n'ubwo amategeko y'igihugu cy'u Rwanda atagukurikirana, kabone n'ubwo RIB itaguhamagara ngo ikubaze ngo ibintu wakoze nibyo sibyo, ariko mama, urimo urakora ibyaha bihanirwa na leta y'ijuru, urimo urakora ibyaha bihanirwa n'amategeko y'ijuru. Mu bitabo mpanabyaha by'ijuru urimo urakora ikosa. Mama, urimo urakora ikosa. Mama, ndagira ngo nkubaze: aya mafoto, iyi videwo wakoze ibibero biri hejuru, iyi videwo wakoze urimo urakaraga amabuno, iyi videwo wakoze urimo uravuga iby'amazi n'ibindi ku mbuga nkoranyambaga, mama, urabizi ko hari abagabo benshi bari baragiye bahinduka kubera wowe? Mama, urabizi ko hari abagore bagenzi bawe bari baragiye bumva bashaka agakiza kubera wowe? Mama, urabizi ko hari abakobwa benshi n'abana benshi bakagombye kuba bakureba, bareba igihagararo cyawe, bareba igikuriro ufite, bareba amagambo uvuga, bagahinduka? Mama Sandrine, mama Sandrine, mama, reka nkubaze: urabizi ko urimo urakora icyaha gihanirwa n'amategeko y'ijuru? Mama, urabizi ko iyi videwo wakoze, izi videwo urimo urakora, urabizi ko ari videwo zigomba kumara imyaka n'imyaniko ku mbuga nkoranyambaga? Mama, urabizi ko izi ari videwo zigomba kumara ibihe n'ibihe ziri ku mbuga nkoranyambaga? Mu by'ukuri ziri ku mbuga nkoranyambaga, mama, urabizi ibyo bintu? Mama, urabizi? Reka nkwibarize mama, reka nkwibarize ni ukuri. Mama, ibi bintu urabizi? Urabizi yuko ubu turimo turavugana wowe ubwawe widekaraye nk'umukozi wa Satani, kabone n'ubwo wiyitirira umukozi w'ijuru? Mama, ni gute umuntu ukorera ijuru aritukisha? Mama, ni gute umuntu ukorera Imana ayitukisha? Mama, ni gute umuntu ukorera izina ry'Uwiteka aritukisha? Mama Sandrine, ndagira ngo nkuvugishe wowe na bagenzi bawe, wowe n'uwo mugenzi wawe mwari muri kumwe. Izina rye ntabwo narimenye, ariko ntabwo mbyitayeho, sinitaye ku by'amazina, sinitaye ku by'izina rye. Mama Sandrine, wowe turaziranye. Ndetse nari nanakubwiye ngo uzampe ikiganiro, nubishaka tuzaganira, ariko jyewe ntabwo twakorana ikiganiro utari busabe imbabazi kubw'iriya videwo. Mama, reka nkubwire, ndemera neza yuko mu by'ukuri amafaranga aryoha. Mama, ndemera yuko kuba hari umuntu waguhereza miliyoni ari ibintu byiza. Mama, ndemera yuko haramutse habonetse umuntu waguha miliyoni 5, haramutse habonetse umuntu wagukura mu bukode cyangwa akaguhindura ubuzima bwe, ni ukuri ni byiza. Ariko mama, reka nkubwire, ntukemere gukora ikosa ryo gushaka kuba wabonera inzu mu buriganya izina ry'Imana ryatutswe. Ntukemere ko ushobora kwemera ko izina ry'Imana ritukwa ngo ugire ubone umugabo. Mama, ntukemere. Reka nkubwire mama, numva nkubwize ukuri, ntabwo ari ubwa mbere uryamanye n'umugabo, ariko ndagira ngo mbanze nkubaze: umugabo yahindutse marayika ryari? Umugabo yasimbuye Kirisito ryari? Umugabo yasimbuye Kirisito ryari, ku buryo watukisha Kirisito kubwo kugira ngo ubone umugabo? Mama, inzu yasimbuye Kirisito ryari, ku buryo watukisha Kirisito kugira ngo ubone inzu? Mama, amafaranga yasimbuye Kirisito ryari, ku buryo watukisha Kirisito kugira ngo ubone amafaranga? Mama, ibi bintu reka nkubwire, mama Sandrine, nongere mbivuge kandi mbishimangire. Mama Sandrine, wakoze amakosa. Mama Sandrine, ugomba gukora videwo, ugomba gukora videwo ugasaba imbabazi, ugomba gukora videwo ugasaba imbabazi, kandi iriya videwo wakoze ukayisiba. Iriya videwo yatukishije izina ry'Imana. Nimureke mbanze mbabaze, mwabantu mwe mwebwe munkurikirana, nimunyemerere mbanze mbabaze kandi munsubize. Mwebwe iyo murebye ntabwo mubona ko tumeze nabi? Yemwe, yemwe bantu mwitiriwe izina rya Kirisito, mutekereza ko ari ikihe kintu cyatumye leta ihagurukira abantu bitwa ngo ni abakozi b'Imana? Murimo murareba uburyo twandagaje izina ry'Imana kuri izi mbuga nkoranyambaga? Murimo murareba uburyo dutukishirije izina ry'Imana kuri izi mbuga nkoranyambaga? Murimo murareba ibyaha bikomeye tumaze igihe dukorera mu nsengero? Murimo muritegereza ibyaha bikomeye, ibyaha bikomeye byavuye ku rwego rw'urwihisho tukajya kubikorera ku karubanda? Murimo murareba uburyo twabanje kugenda twiyoberanya, tugakorera mu mwijima hirya iyo ngiyo, igihe kikaba kigeze Satani akaba adushutse aho twakoreraga mu bwihisho? Erega reka nkubwire, umva uko ijambo ry'Imana rivuga. Riravuga ngo biragatsindwa, biragatsindwa, ngo havumwe umuntu umwe ngo ugushe umwana umwe mu bana bato, ngo havumwe umuntu wese ugerageza kugusha umwana umwe mu bana batoya. Bibiliya ikavuga ngo ikiruta ngo ni uko yahambirwa urusyo ngo akajugunywa Gehinomu. Mama, yewe namwe mwabadamu mwe mwahagurutse ku mbuga nkoranyambaga, bagabo bene data mukomeje kuba kuri izi mbuga nkoranyambaga, abo ntari buze kurondora amazina kuko sinabavuga, turi benshi, turi benshi. Reka nkubwire, reka nkubwire, nubwo ibi ngibi mbivuga mukavuga ngo ni urucuruzo, ntacyo, reka ncuruza, ariko nababwiye ntacyo, reka ncuruze. Reka nkubwire, nubwo izo views nazinjiza, ariko nkazinjiza mu by'ukuri ntatukishije izina ry'Imana yanjye. Nubwo mwareba, nubwo nagira miliyari z'abantu zinkurikirana, ariko zikankurikirana ntatukishije izina ry'Imana yanjye. Ubundi se bitwaye iki gucuruza ariko izina ry'Imana rigahabwa icyubahiro? Ubundi se bitwaye iki gucuruza ariko Data wa twese agahimbaza? Ubundi se bitwaye iki gucuruza ariko umurimo, ubwami bw'Imana bukunguka, Satani agahomba, ubwami bw'Imana bukunguka? Nimureke mbabwire, mwa bagore mwe, nimusigeho, mwa bagore mwe, nimusigeho, murimo muratukisha izina ry'Imana. Nimwe muduteje leta, nimwe muduteje akaga, ni mwebwe mudukururiye ibibazo, ni mwebwe mudukururiye amakuba. Mwa bagore mwe, nimwe muduteje ibyago. Mwa bagore mwe, nimwe muduhindukiriye ba Yona, ni mwebwe muduhindukiriye ba Yona, nimwe mutumye tujugunywa mu nda y'urufi, ni mwebwe mutumye twisanga mu nda y'urufi, ni mwebwe mutumye abakozi b'Imana bisanga mu nda y'urufi, ni mwebwe mutumye abahanuzi b'Uwiteka bisanga mu nda y'urufi, ni mwebwe mutumye abapasitori bamwe na bamwe bisanga mu nda y'urufi. Mwa bagore mwe mwaje kuri izi mbuga nkoranyambaga, mwa bagabo mwe mwaje kuri izi mbuga nkoranyambaga, mwa basore mwe n'abakobwa mwaje kuri izi mbuga nkoranyambaga, mwebwe mwahururiye mu nsengero, mwebwe mwahururiye muri za ADEPR, mwebwe mwaje mugahururira muri za Angirikani, mwebwe mwaje mugahururira muri za Metodiste, mwebwe mwaje mugahururira mu madini atandukanye, muri za Vivante, muri za Assemblée de Dieu, mwebwe mwaje mugahurura. Mugahurura mubeshya ngo Yorodani yabakuyeho ibyaha, ubusambanyi mubwinjiranye, uburaya mubwinjiranye. Koko ugatinyuka ukajya ku mbuga nkoranyambaga, isi yose igukurikirana, ukemera witwa umuhanuzi w'Uwiteka, uvuga ngo uri umuhanuzi w'Imana, wiyitirira izina rya Kirisito, ukemera ugakoza izina ry'Imana, ukabambisha Kirisito ku mugaragaro, ukemera ukabambisha umwami wawe ku mugaragaro, ukemera ukanywera inzoga ku karubanda, ukagera ku rwego ujya kunywa, ujya gusindira ku karubanda, kandi ubizi yuko mu by'ukuri atari no kuvuga ngo uraguye ubivuyemo, ugakomeza ukabyitirirwa byombi. Murabona akaga duteye kubwo gushirirwamo uburyohe. Uyu Barizirayi aravuga ngo: "Jyewe sinkiryoherwa, nta kintu kikindyohera." Mwa bagore mwe, niba ibiki byabamazemo uburyohe kugera ku rwego izina ry'Imana ritukwa mubigizemo uruhare? Izina ry'Imana riratutswe mu bapagani kubera twebwe. Mwa bagabo mwe, ni ibiki byabamazemo uburyohe kugera ku rwego izina ry'Imana mwemera ritukwa mubigizemo uruhare? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki, bagabo bene data? Ibi ni ibiki, bagabo bakundwa? Ndababaye cyane ku rwego rukomeye. Ndagenera ubutumwa abafana ba Satani bose, ndagenera ubutumwa abafana ba Satani bose, abantu barimo baramamaza ibicuruzwa bya Satani biyita abahanuzi, abantu barimo baramamaza ibicuruzwa bya Satani biyita abakozi b'Imana, abantu barimo baramamaza ibicuruzwa bya Satani biyita abavugabutumwa, abantu barimo baramamaza ibicuruzwa bya Satani biyita abapasitori, abantu barimo baramamaza ibicuruzwa bya Satani biyita abavugabutumwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ndababwiza ukuri, inkoni y'Uwiteka Imana ibari ku bitugu, inkoni y'Uwiteka Imana ibari ku bitugu, inkoni y'Uwiteka Imana ije ku bitugu byanyu, inkoni y'Uwiteka Imana ije ku bitugu byanyu, inkoni y'Uwiteka Imana ije ku bitugu byanyu, inkoni y'Uwiteka Imana ije ku bitugu byanyu. Inkoni y'Uwiteka Imana irabanguye, igiye gutangira gukubita. Inkoni y'Uwiteka Imana irabanguye, itangiye gutangira gukubita. Imana itangiye gukubita, ukuboko kw'Imana gutangiye gukubita, ukuboko kw'Imana gutangiye gukubita. Mugiye kubona abiyita abahanuzi benshi bandagara, mugiye kubona intumbi nyinshi z'abiyita abahanuzi, mugiye kubona intumbi nyinshi z'abiyitaga abapasitori, mugiye kubona intumbi nyinshi z'abiyitaga abahanuzi, mugiye kubona intumbi nyinshi z'abiyitaga abahanzi, mugiye kubona intumbi nyinshi z'abiyitaga abaririmbyi, mugiye kubona intumbi nyinshi z'abiyitaga abadiyakoni, mugiye kubona intumbi nyinshi zikubitirwa ku musozi, mugiye kubona intumbi nyinshi zandagaye hirya no hino. Hatazagira umuntu ungerekera, ntabwo ari uburyo bwo gupfa mu mubiri. Hatazagira umuntu umbeshyera, ntabwo ari uburyo bwo gupfa mu mubiri. Hatazagira umuntu umbeshyera, ntabwo ari uburyo bwo gupfa mu mubiri. Ndavuga mugiye kubona intumbi nyinshi zipfa mu bugingo, mugiye kubona abasambanyi benshi basohoka mu nsengero, mugiye kubona abasambanyi benshi bigaragaza, mugiye kubona abantu basambanira ku mugaragaro, mugiye kubona abantu bibira ku mugaragaro, mugiye kubona abantu bahemukira ku mugaragaro, mugiye kubona abantu benshi bagaramye ku musozi baraye basambanywa, abandi baraye basambana, mugiye kubona benshi berekezwa mu magereza bazize gutera inda no guterwa inda, mugiye kubona intumbi nyinshi zigiye gufatwa zagiye gusenya ingo z'abandi, mugiye kubona intumbi nyinshi zigiye gufatwa zagiye gukora amahano, zigiye gufatirwa mu bugambanyi, mugiye kubona intumbi nyinshi z'abiyitaga abakozi b'Imana zigiye kwandagara hirya no hino. Ndababaye cyane, ndababaye cyane. Umwuka w'Imana afite agahinda, Umwuka w'Imana afite agahinda, Umwuka w'Imana afite agahinda, Umwuka w'Imana arababaye, Umwuka w'Imana arababaye. Imana Data irababaye, Imana irababaye, irababaye. Imana irababaye, ibabajwe nuko ipfushije ihagaritse. Imana ibabajwe nuko ipfushije ihagaritse abahanuzi. Imana ibabajwe nuko ipfushije ihagaritse abavugabutumwa. Imana ibabajwe nuko ipfushije ihagaritse abiyitaga abakozi b'Imana. Imana ibabajwe nuko ipfushije ihagaritse abiyitaga ababishopu. Imana ibabajwe nuko ipfushije uruhagaze abiyitaga abera. Imana irababaye cyane, Imana irababaye cyane, Imana irababaye cyane, Imana irababaye cyane, Imana irababaye ku rwego rukomeye cyane. Imana irababaye kandi itewe agahinda n'ibikorwa bibi by'abiyitaga abakozi b'Imana. Izina ry'Imana rirakozwe n'isoni, izina ry'Imana rikozwe n'isoni mu gihugu cy'u Rwanda, izina ry'Imana rikozwe n'isoni mu gihugu cy'u Rwanda, izina ry'Imana riratutswe mu gihugu cy'u Rwanda, izina ry'Imana rikubiswe hasi mu gihugu cy'u Rwanda, izina ry'Imana rirandagajwe mu gihugu cy'u Rwanda, izina ry'Imana rikojejwe isoni mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko ndinginga Imana yampamagaye ngo igaruke ku gihugu cy'u Rwanda, igaruke ku bitwa abakozi b'Imana. Papa, haracyari bakeya, haracyari bakeya bakubaha. Papa, haracyari bakeya bagihagaze mu nzira y'ukuri, haracyari bakeya bagihagaze mu nzira iboneye, haracyari bakeya bagishaka gukiranuka kwawe. Urakoze Mwami Yesu, urakoze cyane kubw'ineza yawe. Ni mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Nsengeye abantu bakurikiranye ibi biganiro, Mana, ndasengera abantu bose bagiye gukurikirana ibi biganiro mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti, kugira ngo Uhoraho Uwiteka ntubane mu biboshya. Dore abantu bashizemo uburyohe, bahindutse ibipampara, ariko Mwami uracyafite imbabazi. Urakoze cyane mu izina rya Kristo Yesu, amen.